Aho neza amazina yanjye Dusabimana Christine nkuko tubimenyereye uyu munsi dufite isomo ryo gutunganya imashini ndagira ngo mbere y'uko dutangira nakibutsa abantu badukurikirana ko bakora subscribe kugira ngo bajye babona uko bakurikirana amasomo yacu umunsi ku munsi twihuse rero tugiye gutangira tubereka ko bashyiramo urushinge mu mashini ko bashyiramo urudodo uko ibintu byose bigenda mbere y'uko batangira kudoda tugiye gutangira kwafira imashini yacu iyo twita kwafira ni ugushyiraho urudodo tudodesha aka gasumari cyangwa kuma kariho hano kadufasha guhagararaho urudodo rwacu urudodo rwacu tukarushyiramo iyo tumaze kurushyiraho urudodo rwacu rufite inzira nyinshi rucamo inzira niho hadufasha gufata urudodo iyindi nzira ruza muri aka kantu ku mashini zose kaba kagiye kariho akaba ariho urucisha iyo umaze kurucishaho turarumanura ruza muri iyi tuyita regaraje y'imashini naho rukaza idufasha kurega urudodo rwacu karuzana twamara kurunyuza muri iyi regaraje turaza muri aka kuma kaba kariho tukaza tugashyiramo urudodo rwacu naho izi nzira ni izidufasha kurega rwa rudodo rwacu twabanje gushyira aho rutangiriye muri ka gasumari cyangwa kuma iyo tumaze kurushyira muri aka kuma ubwo tumaze kunyura mu nzira eshatu tukaruzana tukarunyuza no muri aka kuma kari hano ku ruhande ariyo nzira ya kane iyo tugeze muri iyi nzira ya kane haba hakurikiyemo kurushyira mu rushinge rwacu urushinge hari igihe uzagera nk'umwaku urushinge rwawe rukavunika ukibaza uko warushyiramo aka gapiyesi karaha niko kadufasha gufungura twamara gufungura tugashyiramo urushinge rwacu urushinge rwacu ukuntu rumeze urushinge uzarureba ruba rufite ahantu habajije neza n'ahandi habyibushye hari ahantu habajije neza niho ushyiramo hano mu kuma haba habajije neza hameze neza akaba ariho ucengezamo warangiza ugashyiramo urushinge rwawe hanyuma ugafunga ka kavisi kawe kaba kariho urushinge rwawe ni rwo ushyiramo urudodo tugashyiramo urudodo mu rushinge iyo tumaze gushyira urudodo mu rushinge munsi naho haba hagomba kuba hari urudodo munsi haba hari ibyuma dushyiramo urudodo iyi ngiyi ni buwate buwate turayijyana tugashyiramo iyi ni kanete iyi kanete niyo tuzingiraho urudodo tukazingiraho urudodo twamara kuruzingiraho tugashyira muri iyi buwate iyo tumaze gushyira muri iyi buwate hari akuma tuzengurutseho kaba kariho ukakazengurutsamo kakinjiramo hagati hanyuma ugakurura urudodo rwawe warangiza ukanyuza munsi ushyiramo kanete muri buwate warangiza hari ahantu haba hameze nk'ahataringaniye niho hantu uzengurutse urudodo ukaruzengurutsa rukinjiramo haba hariho umwenge ukawinjizamo hanyuma ukarukurura ku buryo ruza uburyo urudodo rwawe wumva ukurura nta kintu kirutangira iyo urangije ucisha munsi munsi hariyo umwanya wa ya buwate yawe ugashyiramo buwate yawe ukumva ko ifashe iyo wumvishe ko buwate yawe yifashe neza itari buhanuke ufata rwa rushinge ufata rwa rudodo rwawe washyize mu rushinge ukakaraga imashini rwa rushinge rukamanuka iyo rumanutse urudodo rurimo warufashe
rugera munsi muri kuri ya buwate rugahita ruzamura kwa rutodo rwo munsi washyize bikazamukana ugahita ukabura zifashe zose icyo gihe iyo umaze kuzamura n'urwo munsi uhita ufunga ka kuma kawe ubundi ugashyiraho umwenda ugatangira kudoda murakoze gukurikirana isomo ry'uyu munsi isomo riri bukurikireho ni iryo gukata umwenda